Mu kiganiro cy'uyu munsi turi bwibande ku burere bw'umwana ukiri mu nda ya nyina. Dutangire tureba uko umubyeyi yakutwita mu byishimo, iyo byishimo bikagera ku mwana atwite. Umugore utwite afite inshingano yo gushakisha igihe cyose ikintu cyamufasha kwishima, kuko ibyo byishimo bihita bigera ku mwana atwite nta wundi muhuza bisabye. Ukimara rero kumenya ko utwite, ugomba kwishimira uwo utwite. Ushobora kwiyamirira uturakaza neza, ndakwishimiye. Iyo ikaba intangiriro y'ibirori akorerwa. Binabaye ngombwa wagira akantu utegura ku munsi mukuru, naho waba udahambaye. Umugore utwite rero yirinda ibiganiro bibabaje n'imutera guhangayika. Wakwibaza utese umugore utwite abwiwe amagambo mabi cyangwa se yumvise ibintu bibabaje yabyitwara mate. Iyo ibyo bibaye asobanurira umwana atwite, akamubwira ko bitamureba. Icyo gihe we yigumira muri ya mahoro ye asanzwe mu byishimo, kuko byo wamubwiye ko bimureba nibwo buzima bwe. Ayo magambo arushaho kugira ubukana iyo avuzwe na se w'umwana. Umwana uri mu nda ni nk'uri mu ishuri, nubabara aziga kubabara, nuwishima aziga kwishima, nuhangayika aziga guhangayika, nuvuga nabi aziga kuvuga nabi, nugira umujinya aziga kugira umujinya. Abanyarwanda bo bavuga ngo inyana ni ya mweru. Ibyo umwana yigira mu nda bimufasha kurema ibyo azaba amageze ku isi. Iyo abonye ibitandukanye n'ibyo yabayemo mu nda biramutungura, abifata nk'ibidasanzwe, agatangira kwigirayo ahunga ibyo bintu bidasanzwe. Iyo yabayeho mu gahinda, ubwo igihe cye cy'ibyishimo nicyo cyaba kidasanzwe, yafata nk'ikitamureba agahunga. Mbese tubaho urugero, muzabona abantu batajya bemera gukorerwa iminsi mikuru nko ku isabukuru ye y'amavuko, atahisha itariki agakora ku buryo yihisha, agenda akajya kure aho batamuzi, cyangwa agakora ku buryo abahuze, uwo ntaba amenyereye kuba mu birori bimureba we ku giti cye. Nyamara ashobora kwitabira iby'abandi, nubwo rimwe na rimwe aba ari ukubura uko agira bitewe n'uko sosiyete arimo ariko yubatse. Ku rundi ruhande hari n'uzabikabyamo, ashakishe n'imbaraga nyinshi zirenze izikenewe uko ibyo birori byakorwa, nibitaba ababare cyane. Impamvu ni uko bizaba ari inshuro yiyongereye ku zindi nyinshi atakorewe ibirori. Azabonye ko ntaho yavuye ariho mu nda, ntanahagiye ariho ku isi. Noneho rero turebe ikiganiro hagati y'umubyeyi n'umwana ukiri mu nda ya nyina. Burya umwana uri mu nda ya nyina aba ashobora kuganira n'umubyeyi we. Hari ababyeyi bifuza kuganira n'abana babo bari mu nda, ariko bakibaza uko babigenza n'icyo babavugisha. Umwana yishimira ko umubyeyi amukoraho, kiba ari ikimenyetso ko azi ko hari, biba kandi ari bumwe mu buryo bwo kuganira nawe. Umwana ubimenyereye iyo ukoze ku nda ahita akwereka ko yakumvise. Ushobora kumubwira ijambo, katubaho urugero, ndagukunda, mfite amatsiko yo kukubona n'ibindi. Ubivuga mu ijwi ryumvikana, bityo akamenyera ijwi rya nyina cyangwa irya se. Kizakubwira ko yakumenye, azi ijwi ryawe, nuko akinavuga mu majwi menshi ashobora gutoranyamo iryawe. Mushobora kuganira umutima ku wundi cyangwa se roho ku yindi nabwo arumva. Gusa ibi bisaba umutuzo uhagije. Uko inshuti ziganira hakaba nubwo zumva byinshi zitari kumwe cyangwa se ziri kumwe zitavuga, imitima iraganira, ni nako bigenda ku mwana uri mu nda. Ibi biritonderwa cyane kuko umwana ntajya abeshywa. Ese wamenye ute icyifuzo cy'umwana cyangwa icyo ashaka kukubwira? Bisaba umutuzo uhagije ku bajya basenga bucece cyangwa bakora icyo bita meditation mu rurimi rw'amahanga. Hari igihe uba uri muri iryo sengesho ukumva igitekerezo gitunguranye kikuzamutsemo, kikugira inama, kikungura iyo twakwita intuition. Hari n'igihe rero cyaza ari icyifuzo cy'umwana. Aha bisaba ubwitonzi n'ubushishozi bwinshi kugira ngo ibyifuzo byawe wisanganiwe utabyitirira umwana. Ese umwana uri mu nda ya nyina abwirwa iki? Umwana kimwe n'umuntu mukuru ntiyishimira gutwarwa buhumyi.
ngo aho ari muri gahunda tamenyeshejwe. Nigihe cy'amafunguro umugore yaba arimo arya ibiryo yishimiye, akabwira umwana atwite ati ibi biryo biraryoshye. Yajya gutembera akabwira umwana ibyo arimo. Igihe cy'ibirori akabimuteguza, akamubwira ko berekeje mu munsi mukuru. Banawugeramo akamubwira ko bawurimo. Hari ibindi abahanga benshi berekanye ko bifasha umwana uri mu nda. Ibyo ni nk'umuziki utuje, gukora siporo, kuririmba, gusoma inkuru zishimishije no kureba amafilime yasekeje. Twababwiye ko hari n'ibindi bikorwa umubyeyi akora bimufasha gushyikirana n'umwana we uri mu nda nk'uko abahanga babigaragaza. Muri ibyo harimo kumva umuziki utuje, gukora siporo, kuririmba, gusoma inkuru zishimishije no kureba filimi zisekeje. Nk'uko twababwiye mu ntangiriro z'ikiganiro, ikigera ku mwana ni amarangamutima ya nyina. Tugiye kurebera hamwe buri gikorwa n'uburyo kigira ingaruka nziza ku mubyeyi n'umwana uri mu nda binyuze mu buryo bw'amarangamutima. Tugiye guhera rero kukumva umuziki, ariko ntabwo ari umuziki ubonetse wose. Turavuga akamaro k'umuziki utuje. Nk'uko byagaragajwe n'abashakashatsi bo muri kaminuza ya Helsinki mu gihugu cya Finland, iyo umwana ari mu nda ya nyina akumva umuziki utuje, bifasha ubwonko bwe gukura neza. Abo bashakashatsi bavuga kandi ko na nyuma yo kuvuka umwana aba yibuka uwo muziki iyo yongeye kuwumva. Bagaragaje ko uwo muziki utoza ubwonko bw'umwana gufata ibintu byinshi. Développement de la mémoire. Ababyeyi batwite basabwa kumva umuziki utuje nka wa wundi tuzi wa Mozart. Kuva ku byumweru 27 umwana ari mu nda ya nyina kugeza ku mezi 6 umwana avutse, kuko ari cyo gihe twakita mu rurimi rw'Igifaransa periode cruciale, icyo gihe nyine umwana mu buryo bw'imyumvire ye wabukura. Byaba byiza ababyeyi bawushyize mu cyumba cyabo bakawumva iminota 30 mbere yo gusinzira ndetse n'indi 30 mbere yo kubyuka. Hari n'abashobora kuwumva igihe kirenze icyo. Abandi nabo bashobora kumva mu gihe cy'akazi iyo ntawe bibangamiye. Reka turebere hamwe noneho gukora siporo. Umugore utwite akora siporo cyangwa se imyitozo ngororamubiri. Bifasha mu mikurire y'ubwonko bw'umwana uri mu nda nk'uko byagaragajwe n'abashakashatsi bo muri kaminuza ya Montreal mu gihugu cya Canada. Iyo myitozo ngororamubiri ivugwa aha ifasha by'umwihariko umubyeyi mu gihe cyo kubyara. Imyitozo ngororamubiri igomba gukorwa ntigomba kuba ihambaye. Urugendo rw'iminota 30 ku munsi rushobora kuba ruhagije. Abagabo nabo basabwa gukorana n'abagore babo iyo siporo cyangwa iyo myitozo ngororamubiri, kandi ari nako baganiriza wa mwana uri mu nda nk'uko twabivuze mu byo twavuze mu ntangiriro y'iki kiganiro. Hari noneho kuririmba. Amarangamutima y'ibyishimo atewe no kuririmba agira ingaruka nziza ku mikurire y'umwana uri mu nda muri rusange no mikurire y'ubwonko bwe by'umwihariko. Iri ni ryo shuri rya mbere umwana yigiramo kuba cyangwa se kuguma mu byo akora. Iyo bitabaye ibyo, umuntu akorana uburangare bwinshi, ibyo twita mu Gifaransa perte de concentration, ndetse n'ibitekerezo atanze ukumva binyanyagiye. Kuririmba birushaho gufasha imikurire y'umwana no kumuremamo imbaraga z'ubwirinzi. Izo mbaraga nizo twita mu rurimi rw'Igifaransa resilience. Iyo umubyeyi we aririmba akora no ku mwana uri mu nda, ibyo nibyo bigiramo umwubakamo za mbaraga z'ubwirinzi twahoze tuvuga. Hari rero no gusoma inkuru zisekeje. Yaragaragaye ko gusoma inkuru zisekeje bizamura amarangamutima y'ibyishimo ku mugore utwite, kandi ayo marangamutima agahita agera ku mwana atwite. Ibyo bigafasha nanone mu mikurire y'ubwonko bwe bitewe n'imisemburo yitwa hormone du bonheur iva ku mubyeyi ikagera ku mwana. Tugiye noneho kureba ikindi gikorwa umubyeyi yakora atwite, nko kureba filimi zisekeje. Bifasha umubyeyi kwirukana stress nk'uko dukunze kubivuga mu Kinyarwanda no kubibamo ibyishimo. Ibyo kandi
bimufasha kubona ibintu kubona situation mu buryo buri positive iyi mufasha nanone kwihanganira abantu no kutabacira imanza kuko aba nta munabi yifitemo iyo umubyeyi yareba cyangwa yumva inkuru zisekeje ku buryo buhoraho bimwubakamo ayo marangamutima kandi agahita agera ku mwana abashakashatsi bavuga ko bifasha umwana kuvuka n'umubyeyi akabyara nta guhangayika ababyeyi b'abagabo rero nabo basabwa kwegeranya inkuru zisekeje zabizanditse cyangwa se bakazivuga bazibwira abagore babo guseka ni umuti wa stress nk'uko dukunze kubivuga kandi ibyo biba no ku babyeyi batwite bikaba byagera no ku mwana uri mu nda icyitonderwa ibyo byose tumaze kuvuga si umuti dutanze ntibikuraho ko umubyeyi utwite yubahiriza gahunda za muganga twe tubagira inama nk'impuguke mu birebana n'imyitwarire n'imitekerereze ya muntu bityo ntabwo dusimbura abaganga turebe noneho uko wagenga amarangamutima yawe igihe utwite turagaruka ku bintu bibiri twigeze gukomozaho twavuze ko ibyo dutekereza ibyo tuvuga n'ibyo dukora biherekezwa n'amarangamutima atandukanye bitewe n'igipimo cy'ububi cyangwa ubwiza byifitemo hari ibintu bijyana kandi kimwe cyabura ikindi ntikiboneke tubaho urugero ntiwakora neza utekereje nabi ntiwavuga nabi watekereje neza kuko tuvuga ibyo twatekereje ntiwatinda kubibabaje kandi ugamije kwigiramo ibyishimo kurenga amarangamutima bisaba gushishoza mu byo dutekereza ibyo twumva ibyo tuvuga ibyo dukora kugeza no kuri bya bindi uko ruvuga ngo nikiniraga buri cyose kigira amarangamutima giherekeza kandi ayo niyo tugiramo uruhare akanarugira kubo dutwite hari ibyo ugomba kubonekamo ariko warangije nko gusobanurira umwana w'umwana utwite wanamubwiye amagambo twavuze haraguru ko bitamureba zimwe mu ngaruka ziyo zibaho nyuma y'urupfu ni ukuba mu cyunamo kitarangira agakumye kose ukumva umuntu wapfuye aje kumva avuze mbese nk'aho akiriho mu kwirinda izo ngaruka igihe utwite ugomba kubanza kwemera ko uwo yapfuye bya bibishoboka ukareba umurambo ukaba wanawukoraho ugaherekeza ugashyingura niba ibyo umuco uvuga ko nta mugore utwite ureba mu mva wumva nta ngaruka byakugiraho uzashaka inshuti ye bugufi mushobora kuganira igihe gito ibyo wagiye nurangiza ufate icyemezo cyo kumuheba ugaruke mu byishimo kubera inshingano ufite ku mwana hari abagira ingorane mu kazi bakagira utubazo twato na hato mu rugo nko kubura umukozi ugutinda k'umushahara ugasanga urahangayitse cyangwa urihebye agatekerezo kakwibye kakaza ugahangayika mu gihe utwite byibuke kare ubwire umwana utwite uko bimeze ariko umwibutse ko bitamureba uzamubwira ko hari abandi bashinzwe gukemura ibyo bibazo kandi ko byoroshye gukemuka ibi byose tumaze kuvuga bisaba guhoza umutima ku mwana ukamuzirikana buri munsi igihe umara umutwise kigomba kungana n'igihe umara umutekerezaho nyuma yo kureba ibyo byose rero tugiye kureba uko umugore witegura kubyara agomba kwitwara haba mu bikorwa haba no mu mitekerereze usanga hari abantu benshi baba baraganirije umugore ibirebana no kubyara maze agatangira kumva ububabare butaranaza agatangira guhangayika cyangwa kugira stress nk'uko dukunze kubivuga ukwezi kose mbere y'uko yumva ibisi hari uwatekereza atese birashoboka kubyara nta stress bizaterwa n'uko umubyeyi asanzwe yakira ububabare ikindi ni uko akenshi umubyeyi ababazwa n'ibitekerezo bimurimo kurusha ububabare bwo kubyara byaba byiza uhisemo abajyanama bake cyangwa ibyo wibaza ukajya ubibaza abaganga iyo ugeze aho abagore batwite bateraniye bagiye kwipimisha usanga inkuru nyinshi zihari ari izivuga inda zavuyemo abana bavutse batuzuye abavuga ko ingobyi zashaje mbere y'uko igihe cyo kubyara kigera
abarangaranywe umwana akavukana niwe nibindi nk'ibyo ugatangira ugahangayika nkawo nawe byakubayeho yewe ukanarushaho nk'izi ngorane zose zakugwiriyeho rimwe nibihe noneho byagufasha mu minsi yawe ya nyuma mu gihe utwite igiremo ikizere kandi wiremere ishusho y'uko wifuza kubyara guma gushyikirana n'umwana wawe utangire umuganirize ku birebana n'uburyo mumutegereje itegure kare haba ku cyumba cy'umwana no ku bintu uzakenera ugiye kubyara ibyo uziteguramo bizaterwa n'ubushobozi ufite wikwikorera ububabare bw'abandi mu kubyara duteye ku buryo butandukanye hari umara iminsi myinshi kubise akaba n'ubimaraho amasaha cyangwa iminota niba ari ubwa kenshi ugiye kubyara menya ko n'inda zidasa mu kuzitwita panga ko noneho ko bizaba byiza kurusha ubushize abagabo benshi bibaza icyo bafasha abagore babo mu gihe bari kunda ariko bakakibura kandi gihari icya mbere basabwa ni ukubaba hafi ubusanzwe iyo igihe cyo kuvuka kigeze umwana niwe yifatira icyemezo cyo kuvuka haramutse nta yindi mpamvu ikomeye yatuma usaba kubagwa utigeze mu igise wamureka akifatira icyemezo kutagifata bimugeraho ingaruka iyo akuze igihe adafashijwe kubikosora hakiri kare usanga ari wa muntu udashobora kwifatira icyemezo mu buzima agahora ashaka ko bamutekerereza kanoneho turebere hamwe uruhare rw'umubyeyi w'umugabo mu kurera umwana uri mu nda twabonye ko amarangamutima y'umugore utwite ahita agera ku mwana umugabo rero agomba gukora iyo bwabaga kugira ngo amarangamutima y'umugore abe afitiye umwana akamaro ni ukuvuga ko uruhare rwe rwa mbere ni ugushimisha umugore ijambo ribi umugore utwite abwiwe rirushaho kugira ubukana kuri we iyo rivuzwe n'uwo yari ategerejeho iryiza kubera impinduka nyinshi ziba ku mugore utwite hari n'igihe ahinduka ukagira ngo bakuguraniye baguhaye uwiyenza umunebwe uwiriza n'ibindi si bose kuko abantu baratandukanye kandi nawe amateka ye bwite hari igihe abigiramo uruhare umugabo rero asabwa kumurebana impuhwe no kuganira ku cyo bakora kugira ngo ibyo bikemuke ariko hatabayeho kumubwira nabi cyangwa kumutera kuvuga nabi ahariko si uguhurwaho abagore ngo biteteshe bitware nk'aho bagomba kugerageza abagabo kuko amarangamutima watekerezanye ibyo nayo yagera ku mwana abagabo kandi basabwa kugira uruhare mu biruhura umugore bitewe n'icyo ashoye gukina nawe karita gukina nawe dame gukina nawe igisoro kogana ukaba wanamuhagira gukorana urugendo rugufi kuzana y'amafilime asekeje kumwegereza umuziki igihe akaza ukora katabikwemereye ushobora gushaka ugusimbura umwana ukivuka kimwe no mu mezi ya mbere nyuma yo kuvuka aba yumva nawe ari mama we ariho ariko we na mama ni umuntu umwe ibyo byitwa fusion maternelle kudakunda mama ni ukutamukunda gukunda mama ni ukumukunda gushimisha mama ni ukumushimisha gutererana mama ni ukumutererana n'ibindi byose mushaka mubyongereho mu myiteguro yo kubyara umugabo agomba kuba hari nubwo hari igihe abaganga batemera ko mwinjirana aho abyarira ariko si wowe ufata iya mbere kwigirayo icyo cyemezo gifashwe n'undi nta ruhare kigira ku mwana umubyeyi w'umugabo aba ashinzwe umutekano w'umwana na nyina umwana rero akubonye nk'umunyabwoba ku munota wa mbere akurana ubwoba abona ko umutekano we utarinzwe n'umuntu ubishoboye kuba se w'umwana hari mu munsi mukuru wo kwishimira ko ariho bifasha nyina w'umwana kumva ibyishimo by'uko bafatanyije bari kumwe mu gutwita bikanafasha umwana kumva afite ababyeyi babiri iyo ukomeje kumwitaho umwana avuka akuzi neza ndetse akaba azi n'ijwi ryawe icyitonderwa kuba umugabo yakwita ku mwana uri mu nda ntibivuga ko aba atwite asabwa protection nk'uko tubivuga ku mwana ari nacyo ashinzwe ku mwana kuva samwe kugeza igihe amaze kuba mukuru yewe na nyuma
yaho umubyeyi ntajyarangiza ku mubyeyi nibyo akorera nyina igihe atwite biba biri muri uwo murongo icyahungabanya umwana cyose responsibility zigaruka kuri se utamucungiye umutekano tugiye rero kureba imwe mu myitwarire tubona kubana no ku bantu bakuru ifite inkomoko ku burere umwana yahawe akiri mu nda ya nyina ibi tugiye kuvuga ntibyemeza neza neza ko ari rusange ku bantu bose bahuye n'ikibazo kimwe sina byose ku bantu bahuye n'ikibazo kiniki uburemere buterwa n'imyitwarire y'umubyeyi cyangwa y'ababyeyi nyuma y'uko ikibazo kibayeho cyangwa se n'icyitwa resilience arizo mbaraga z'ubwirinzi umuntu yifitemo ubukana bw'ingaruka z'ikibazo ushobora guterwa kandi n'ibindi bintu bibi umuntu yacamo hatitawe kuho byaturutse turagendera kuri bimwe mu bimenyetso bikunze kugaragara ntibibuza ko hari abandi bagaragaza ibindi igihe ubonye imyitwarire idasanzwe ku mwana uba ugomba guhita wibaza icyabaye byaba ngombwa ukagisha inama Mbere na mbere turebe igihe umwe mu babyeyi cyangwa se bose bagize igishuko cyo gukuramo inda. Igihe se umwe mu babyeyi cyangwa se bose bamenye igitsina cy'umwana uri mu nda ntibabyishimire. Umwana avuka yarakomeretse bikomeye. Akenshi mu myitwarire ye agaragaza ko adakunzwe. Atari n'ibyo gusa yitwara nk'uwambuwe uburenganzira bwo kubaho. Iyo umwana gerageje kubikosora usanga ari wa muntu ugomba kwirwanaho mbese nkavuga ati ko navutse batanshaka ubundi ndabaruhiriza iki usanga nanone ari wa mwana utagira ikintu na kimwe agusaba utakwibwiriza ngo ukimuhe akakureka kandi agikeneye yewe anahangayitse ko atagifite usanga ari ba bantu bakuru bahora bahamahirwa abandi kandi nabo bari bayakeneye urugero mugiye nko kwinjira muri bisi banza winjire nge ninsigara nta kibazo muri we aba harimo ko yaratwaye umwanya w'abandi bamwe bari bemerewe kuvuka usanga ari wa muntu uzaceceka bidasanzwe nkaho yavuga ati nta ruvugiro mfite umwana mbese ashobora kwanga umubyeyi burundu pe ukamurera ukamwitaho ariko bigasa no korora itungo Umwana watwiswe ntakundwe yanagera ku isi ntiyakirwe agira icyuho cy'urukundo icyo cyuho ashakisha uburyo yakiziba ariko akenshi abikoresha ibintu bidashobora kukiziba kurya cyane kunywa itabi kuko iyi myitwarire igayitse mu mico myinshi cyane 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 kunywa itabi ku bakobwa urukundo barushakishiriza mu kwemeza abasore benshi kuko atakunzwe ntazi gukunda icyo ari cyo arashaka kuzuza akavidi arafata benshi kandi nta numwe ashoboye gukunda akenshi ashaka atari uko akunze wasanze ahubwo kuko society itemera ubwo buryo bwo kubaho bwo gusaza uko umuntu yavutse cyangwa se agasanga umugabo ari uko amuteye inda naho ubundi yari kujya ava kuri umwe ajya ku wundi iyo isura y'uwo mukobwa n'imiterere ye bidafite igikundiro Ibyo byose bimupfubiramo akabo yasesa ibiheri ku mubiri kuko utifitemo ubushobozi bwo kubibika nubwo atari buri gihe biba ari byo abenshi mu bantu bari mu buzima batishimiye basesa ibiheri turacyakomeza kureba imwe mu myitwarire tubona ko bana no ku bantu bakuru ifite inkomoko ku burere umwana yahawe akiri mu nda ya nyina turebe mbese nk'igihe umubyeyi w'umugore yatwise agahisha inda ibyo bishobora guterwa n'impamvu zitandukanye ababyeyi bajya bahishinda turabizi benshi muri abo ni abatwita batarashyingirwa cyangwa se abakurikije umwana akiri muto hari ndetse n'abatwise izabukuru zegereje abo bana baba mu by'ukuri baje batarateganyijwe abenshi muri bo batinya kuvuga mu ruhame no kugaragara akaba ahantu ntumenye ko ahari byaba ari ibintu atagomba gucika nta n'uwabimusimburaho akabikorana ubwoba n'igihunga urugero kwa kundi haba icyo twita expose mu ishuri gutanga igitekerezo mu nama hari n'igihe abazi ibintu neza ariko yagera imbere y'abandi agahita byibagirwa
uko bagomba kugaragara imbere ya sosiyete yahishwe mu gihe yagombaga kumenya ko hari. Ikindi cyabaho ni ukwibonekeza. Iyo nayo ni indi nguni y'aba bantu bahishwe bakiri mu nda ya ba nyina. Aho sosiyete yageze itamenya ko hari, niho noneho ageza yibonekezaho. Muzabona umuntu utajya areka abandi bavuga, cyangwa ugera ahantu agakora ku buryo naho yaba ari imbaga y'abantu bangana bate, buri wese agenda amenye ko yahageze. Abubo tubabonera mu gufata amafoto adafite n'icyo azayamaza y'abantu atazi, ariko akagera imbere aho abantu bose bamubona. Ni nko kubabwira ati nimundebe ndahari, nyamara abatwiswe ntibahishwe, ntacyo baba barimo barekarama, ntacyo bongera kubaza sosiyete kidasanzwe. Ibindi tuzagenda tubibona buhoro buhoro. Ibi twabikoze kugira ngo tubereke impamvu aba ari na ngombwa kwerekeza umutima ku mwana uri mu nda, kandi n'igihe byaba ngombwa gusaba ubufasha, ntiwibaze impamvu bashobora kukubaza uko umwana yasamwe n'uko yabayeho igihe yari akiri mu nda ya nyina. Reka tugane ku mwanzuro ku mirerere y'umwana uri mu nda ya nyina. Mu by'ukuri umuntu wakunzwe niwe ubasha gukunda, kandi ntimubere umutwaro. Niwe ukundwa akabyumva akanyurwa. Uwo ababyeyi na sosiyete bishimiye niwe ushobora kwishimira ubuzima, agafasha abandi kubwishimira. Nibi dukwiye guharanira nk'ababyeyi n'abarezi. Umuntu ukunda ubuzima ntabuvutse abandi, nta n'ibiyobyabwenge, nta bindaya. Dukumire rero iyo myitwarire, dukunda abana bacu tubishimira kuva bagisamwa. Mwari kumwe na Alphonse Nkurunziza afatanyije n'uwo bashakanye Munganyinka Claudine, tukaba turi abatoza b'ingo.